Ariko se uriya muswa ngo ni matiku ejo yarambeshye, ariko wasanga ari n'amatiku ye nk'izina rye. Ese ko ejo nagiye simpababone, ntangigira rwose ngo ni matiku, ubanza yarambeshye. None se ni gute yandangira ahantu bari nkagenda nkababura? Marigari. Karame mugabo. Ha, itegure vuba dore njyewe narangije. Tujye mu kazi tudakererwa bakitwaza ngo ikigo turi gushaka kugifata nk'urugo rwacu. Ahubwo se wagize ngo ugiye sinabisoje? Wasoje? Nabisoje, reka nze tugende. Ndabona n'amasaha ageze. Gifuti. Nizere ko nawe mu kanya ugiye kwitegura, dore amasaha aragiye, nawe witegura utaza gukererwa. Aho ubundi se iby'akazi egoko isaha ziba zagiye da. See you. Yewe bwakeye, nari nararanye gahunda n'umwana wanjye yuko turi bujye gutema amasaka. Gahore ko mbona wigunze, habaye iki? Ntabwo uzi ko twe twaranye gahunda yuko turajya gutema amasaka? Byagenze gute? Ni amahoro? Ko mbona wababaye, byagenze bite mwana wa? Mfite akabazo, ari akabazo gato mfite mama. Akabazo kisi? Urarwaye? Kutambwira mwana wa, mbwira rwose. Akabazo mfite, hari umukobwa dukundana. Byagenze bite? Hari imbesire iri gushaka kumutereta ngo imuntware. None se uwo mukobwa waba uzi neza yuko agukunda bya nyabyo? Cyane, turakundana mama. Gusa ejo Matiku yarambwiye ngo hari ahantu babonanye, ngiye no kumureba aho amundangiye nyine ndamubura tu. Gusa iyo mubona ntari bwice umuntu. Ye, no kwica se? No kwica? Ntabwo bishoboka. Mwana wa, ntabwo ari uko urukundo rukora. Uzi ko urukundo nk'urwo rwagutesha n'umutwe, ugasanga witeranije n'umuntu kandi ibyo bakubwiye atari byo. Wabwirwa n'iki ko Matike ibyo yakubwiye ari ukuri? Cyane cyane ko ibyo kwa Mariya Jose, wa mwana we, ntabwo biba byoroshye pe. Ugenzure neza. Ndaza kubigenzura neza cyane, kuko izina rishobora kuba ari iry'umuntu, ashobora kuba ari amatiku ye. Ndamutekereza amarira kuzura amaso, ngo dayimoni kankurura ikanyutsa kariwe nshaka, niyo ndimo musengesha n'amajyana bahengereza. We Matiku we. Akabapfo. Luka. Ninde wakwizeye wowe ugahambirwa? Wanjye wese ugira ngo wowe reka twe dupfuye irindazi ugira ngo abandi ntibanyizere. Umuntu wakwizeye sha sinzi rwose. Ngeze amahirwe. Genda Matiku uri umunyamugisha. Ubu ndumva nsubijwe. Si wambonye se? Aha Matiku nakubonye. Nakoze umuti se wakintu. Ko wari urimo urica amande y'ibintu wankoreye burya gihe. Imana wagira ibintu bya beef. Oya nta bya beef. Buriya amande n'ibintu nagukoreye mani. Tekereza ukuntu usigarara neza. Agatima gahehereye wanjye. Amande yo warabiciye byararangiye. Oya ntago ariko ibyo ni umwana ndumva. Oya aho ngaho abagiye kunya basendeka nkwereke. Biriya tuzabyishyire ku rundi ruhande. Byararangiye. Ariko njyewe bitara gute. Ngo bihora bisaba kurura umutima ngo ndebe ko nava muri aya mari. Wow, sheri nayo nkukumbuye. Ariko koko umwaka umpuye nawe nibwo buryo. Sheri sheri ibiki gashirira amenyo. Sheri nitaye ku cyakubabaje. We nkoraho ibintu. Basi banza umobere umare ibiciro nari maranye iminsi. Ubundi umbwire icyakubabaje. Wait for it. Wait for it. Shyira aha mwana ureka amasirenge y'imihanda mu gihe Matiku mbona arayaha. Matiku kirango ikiko burya gihe ubura wari uri muri yishyura nyine bya bintu wankoreye burya gihe. Ako wandeze wagireka mwana. Wagikatira ukareka ibintu mwana bw'u Babylon nko. Oya wari uri kwica amande wa musore. Sawa. Oya nabyo. Usiriyeho ruzanyura sha. Oya nabyasawa ariko. Undi kanigendere. Sha ntundi nta nzoga yanzeho nyo. Waranyishyuraga wowe uzajya unabimenya. Yishyurwe n'abazimu. Sheri ko atari uko nari nsanzwe nkuzi wababajwe n'iki? Rekura byose si wowe. Gute se? Bambwiye ko ukundana n'undi muhungu. Oya Sheri barambeshyeye ndakaba kangiza umukobwa. Ni wowe wenyine mu mutima wanjye ahubwo wowe tuza mu mutima wawe wumva utekanye. Urahamanya n'umutima wawe ko ibyo uri kuvuga ari ukuri? Ni ukuri pe. Ahubwo n'ubundi twari duhuriye mu nzira reka nkusezere nanjye nkomeze tuzabiganiraho ikindi gihe. Sawa nyine ubwo tuzabonana. Yego. Yabimenya ate buriya ra? Kureba ikindi Matiku ndamwica ariko kera kugira ngo ajye kumviranya Ngakayira kajya ku rwina nikazasibangane. Akayira kajya ku rwina nikazasibangane. Agaswera zaryoshye se. Genda rwago waratsinze sinzaguhemukira. Genda rwago waratsinze sinzaguhemukira. Ndagaswingingiri. Ako sabo ni bande bako narenze konde njyenyine. Jya kwa muganga barebe ko ugifite ubwoba. Sinza kwibagirwa rwagwa mfite n'aka gacupa. Sinza kwibagirwa rwagwa mfite n'aka gacupa. Ako se abo amajwi yandi n'aya bantu. Aha, iki ureka ndakica. Hase kazi uyu munsi kari kagoye rwose. Shyamba byo kari indyankurye. Aho byereka nkubwire nubwo kari indyankurye. Nabonye byagenze neza nkurikije uko amasomo natanze uyu munsi ko nabonye abana bagiyemo neza. Yari neza. Hari neza rwose. Mfite audite muri iyi minsi. Ariko birakaze. Yewe. Humura. Umunaniro. Humura rwose ubundi ibintu tubifatanya no gusenga Imana igakomeza ikadutera imbaraga. Yewe naho ubundi nyine ubwo Odite yose ko biba bidakaze. Ntabwo biba bikaze kandi iyo ibintu byose wabishyize ku murongo nta kibazo. Nta kibazo. Kuko ukunda abajama b'umuhanda ndagikwetewe. Kwicisha kanze kure inda zigupfira mu myenda sha. Nawe ubundi se sheri. Ubu rero nubwo mbona umugoroba wakubye yego ntaranicara, reka njye ku muhanda njye kureba amavuta yo kwisiga dore yanshiranye. Amavuta yagushiranye? Yanshiranye. Reka nyarukireyo hanyuma nze nicarire rimwe, rega umunsi uba wabaye mwinshi. Genda nyaruka ugure amavuta yo kwisiga utazacupira. Urabizi njyewe nta mabyariro, nibeshye nkakubonaho tashi. Tekereza ariko nakutiye umugore wa diregiteri. Naguha weekend ukazagaruka umeze uko nakuzanye, umeze ukiri agakobwa. Sinabikora. Nanjye rega mba nkeneye gusa neza. Ngaho ihute mugore mwiza. Yego. Ko nibutse kugura amavuta bisi yanshiranye. MTN mwenye mali. Yego karibu kiriya. Meze neza. Cyane hari bito. Urabona nari nangiye gusinzira kubera abakiriya none uraje. Reka ndagukanguye. Ya mwenye mali nawe rwose. Rero nje gushaka amavuta. Waba ufitemo amavuta yitwa Vestina agira glycerine yayo yitwa Dorcas. Ayo ntayo mfite pe. Haba wemenye mawe ufite. Ayo mavuta ari nabwo bwa mbere nyumvise. Yaba uziko nta mari ufite. Ayo mavuta agezweho. Ahubwo ejo nzajya kubaza aho ndangura. Ahubwo niwumva nk'umucuruzi rero, kandi urabona ko ngiye gusubira mu rugo ntayo njyanye. Ayo mavuta rwose yashaka ari ku isoko. Arakenewe cyane pe. Agerageza amavuta. Ntacyo ubwo ejo nzagaruka kureba ko wayazanye. Sawa mwenyema. Baba we. Ndahombye ndayabuze bityo koko ntacyo, reka ntihanganirwa nzayabona ejo. Ayo mu gitondo sindi buyabure. Wanjye urasenda ko ngendwaye. Nandi urwaye? Ntaguhoma. Ntaguhoma. Kandi mateko nditonda. Nandi urwaye? Kandi mateko nditonda. Ubu naguhamye. Hanze nkwereke. I don't want peace. I want problems. Nakwereke ukavumbutse. Yanki. Ariko se ubundi ubu ngubu nticyari mufatirane kankubise kikanyicara. Ariko kubanza n'Imana ikinkijije. Reka nitahira ariko n'ubundi tuzabonana. Nzamwereka.